Neza, ese ni Cucurella? Ese ni Nuno Mendes? Ngo ateye ubwoba Rutanga. Rutanga. Nibwo ni ibindi ariko bintu. njye bamwujuje amaso mu mupira w'i Kigali, aravuga ati: "Iyi mureri irimo bagana ijuru." Ngo yasabye ikintu kimwe: "Mwampaye imyitozo gusa." Nta kindi Yonyine. nsaba. Nta tike mbasaba, nta mafaranga mbasaba, nimume tize gusa, perezida. Nkwereke. Ati tize gusa, ngo arimo Jyamo. aratera ya mipira y'amakorosi ateye Ariko ngo ubwoba. Shadrack Bingi Bero Shabibo. ngo ni umuriro wo kotera kure. Reka nkubwire Shadrack rero. Shadrack. Reka nkubwire Shadrack. Ngo ni umuriro wo Ubundi kotera kure. dusoreze. Hanyuma wari ugiye kuvuga ngo kuri Shadrack Bingi Bero. Ego, mbere yo kuvuga kuri Shadrack Bing Bero, APR yagomba gukina na Kaizer Chiefs, ariko Kaizer Chiefs ku itariki ya 1 n'ukwa gatatu izaba iri gukina icyitwa Toyota Cup muri Afurika y'Epfo. Bivuga yuko iyo match Ntayihari. Ariko amahirwe menshi ni Ariko ASEC. APR ASEC. ishobora kuzana ASEC Mimosa. Kuko muri Simba ngo ni plan B. Simba ni ASEC. plan B, ASEC ASEC Mimosa. Mimosa, yo muri Ivory Coast. Yo Yo muri kwa Cote coach d'Ivoire. Julien Chevalier, ni umutoza ukomeye Julien cyane. Chevalier wa Mufaransa. Cyane, umuhanga cyane. Ndakujyana muri Murera, sinyivaho. Ngo 11 ni abazungu, barimo barabyandika. 11 ni abazungu. Basire wajya muri studio gukora indirimbo. Ese bavuze 11? 11 nzabagarukaho Murera. ubutaha. Gusa icyo bamenya ni defense ya batatu, bane hagati, babiri imbere. Babiri b'imbere. Abo babiri b'imbere, Fall Ngagne ntakira, azatakana na Shadrack Bing Bero. Mu bitugu harimo Abedi. 11 ni abazungu wa mugani. Uwo Na Abedi bita Basane Abedi, azakina wing back y'iburyo, Serumogo kuri benshi nubwo akunda Daniel Alves. Kuri gatatu Musore agomba kuba ahari. Hagati babiri ni Abarundi babiri bari gukoreshwa cyane ubu ngubu, n'uwo bita Richard n'uwo bita Gruwari. Gruwari. Bashobora gukinana Ariko ngo bafunga médiane y'Abarundi. Ka gahungu ngo bakwiye hariya ngo karaguruka. Umva, batatu b'inyuma, batatu b'inyuma, Murera igomba kuba ifitemo bita Rushema Chris, igomba kuba ifitemo Aimable Nsabimana, ibiganiro birarimbanyije, Birarimbanyije. ndetse na kapiteni Youssou Diagne. Mu izamu, Rayon Sport ishobora kuzashyiramo Olivier nibigenda neza. Kwizera Olivier, ibiganiro birakomeje. Yaradutuburiye, ntabwo tumwemera muri Murera. Iyo 11 y'abazungu APR muri gupanga ngo irakomeye, muzamumbwira. Wa muhungu yitwa Gruwari. Umva, Gruwari ari gukina azakina na Richard muri Na médiane. Richard muri médiane. Umva, uwo bita Shadrack Bing Bero, mu masegonda 30, ikintu cya mbere atereyeho ubwoba aba ba Clement, ngo mufite za détente, baro mu kirere mwibagirwe, ku mutwe ntimuvuga. Oya da. Bari kwibutsa abariyo biri Uriya. Musakombi. Ni biri, ni biri. Uzi ba Peter Crouch ku mutwe ntakeneye gusimbuka, ameze nka wa munara w'i Babeli bari barubatse. Kirabatishyiraho usha baro mu kirere, usha ntibivaho, ntushobora kuyiganya duel yo mu kirere. Mugani cumi Ntibibaho. n'umwe bazaba ari abazungu Ntibibaho, bafite utsindisha umutwe n'utsindisha ikirenge. Ruriya rukongomani iyo asimbutse Yabaye. mu nzovu baba bati: "Uyu muntu arashaka kutugwaho." Giteye ubwoba, kizicira umuntu baro Ese z'umutwe. mwumvise akazina bamwita? Yitaba baro Ngo ni z'umutwe le cyane. tout puissant. Le tout puissant. Kombo rero tout puissant, Shadrack Bingi Bero. N'ushobora byose. Ijambo.